niba isoko rikora uko naribonye rikora nibafungura abantu bose bakore hanyuma abantu birinde. Hari ikintu dukunze kugera hano cya siyasa, donc ibibazo bihari ntidutinyuke kwira cyangwa tukazana siyasa nyine zo kutavuga ukuri uko biri. Reka tubifurize kugira ibihe byiza nshuti bakunze b'imbarutso ya demokarasi. Aha ni hahantu tuganirira bimwe mu bintu byakubaka byafasha ku muntu wifuza kugira ubumenyi buhambaye kurenza ubwo afite cyangwa se guhindura imyumvire biregeje ku rugero yari afite rw'imyumvire. Aha ni ku mbarutso ya demokarasi. Rero reka mwibutse gukora subscribe, like, comment na share kugira ngo tumenye aho turi kuva naho turi kugana. Ese ibyo turi gukora biri kugera hehe, biri guhindura iki? Ntabwo tugamije kuba twagira ikintu kibi dukora, ahubwo icyo tugamije nuko twahindura imyumvire ku bintu runaka biriho mu Rwanda. Yaba bari hanze y'igihugu, diaspora nyarwanda tubahaye ikaze, abari mu Rwanda amajyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba, iburengerazuba n'umujyi wa Kigali, mwese tubahaye ikaze, n'ibihugu bituranye byacu, abumva ururimi rw'ikinyarwanda mwese tubahaye ikaze. Uyu munsi rero tuje mu kiganiro cyacu. Ubushize hari ibyo twaganiriye na Madame Victoire Ingabire, hari byinshi yavuze, hari byinshi twamenye. Rero uyu munsi nabwo tugarutse mu kiganiro cyacu. Madame Victoire Ingabire, hari ikintu kivuga mu Rwanda cy'ubushomeri. Ni iki nkawe Madame Victoire Ingabire kivugaho? Dufite ikibazo gikomeye cy'ubushomeri. Noneho ntekereza ko covid yaranabihuhuye byahomye ku mirari. Abakoraga maze iminsi mbona abantu bafite utubari bavuga ati rwose utubari twacu twarafunze. Usibye ko utubari ejo nabonye icyemezo giheruka gufatwa cya nyuma kirebana n'ingamba za covid. Nabonye bavuga ngo restaurant na cafe birafunguye. Noneho cafe nibajije icyari cyo, sinzi no kuba byanditse mu Gifaransa wenda bakumva ariko cafe yo ntekereje mu Banyarwanda ntabwo ntekereza ko cafe bajyamo kunywa ikawa cyangwa cyayi. Ubundi ahandi justement yuvuze ngo ni cafe nahantu ushobora gufata ikintu cyose cy'ikinyobwa. Ubwo rero bavuze ngo cafe, none ndatekereza ese buriya ko bavuze cafe ubwo si utubari. Ariko kubera ko maze iminsi numva abantu bijujuta hirya no hino bati utubari twabakomeye, twabazwi, twabafite ababavugira two turakora. Utubari twatundi duciriritse kwa wa muntu urwana no kurugira ngo abone mitiweli, twavugaga abone minerivare y'abana, utwo ngo two ntabwo twemere gukora. Nkavuga ibyo nabyo n'ubusumbane mu Banyarwanda, ni ibintu ugomba gucika. Navuze cafe ni bero bavuga bati utubari turemewe. Noneho babantu icyangombwa nuko bavuga bati Banyarwanda mwibuke muzirikane kwirinda. Naho zivuga bamutwara erega niyo mpamvu dufite za nzego zibanze zera yasi zigomba kunywa. Niba mutwara sibo muri sibo harimo akabari, nta kindi yagombye gukora, agomba kureba akavuga ati mbese ako kabari karakora, abantu bakubahiriza gakora gute, barubahirizwa ingamba bakazubahiriza bakareba kuko ukuntu ubukene burimo ugenda bwiyongera. Ntabwo bashobora imirimo yari hari bagomba gukomeza kwifunga, ntabwo byakunda kuko hari imirimo bagomba gufungura, ahubwo hakongerwamo imbaraga zo kureba uko abantu bubahiriza. Ariko usibye kuba nabeshye twinshi baradukora. Ngewe hari abantu bahise kumbwira bati tuzahurira hana ndabwe kandi hafunze, ntabwo ari muri Kigali. Bambwa ati no, twebwe ubuzima bwarakomeje. Niba ari byo bwarakomeje gutyo, icyangombwa nuko ariko urumva barimo bikanga bavuga ngo baraza hari navuga bati turakora, tukaba twizeye yuko nyine abo bamusibo bamutwara sibo nabo badaso hari icyo tugomba kubagenera. Ibyo byose ni bya ruswa, kandi ruswa mu Rwanda irarwanwa, ntigomba kwemerwa. No ku muntu yo gutanga ruswa kugira ngo akore imubeshaho. Umuntu nareke akore ku mugaragaro, umuntu nakore ku mugaragaro, ahubwo afatwa ingamba zo gukaza uburyo bareba bakavuga. Ariko n'Abanyarwanda n'uwo nguwo nawe ubwe avuga ati ni mu nyungu ze bwite, ni mu nyungu ze zo kugira ngo ashobore gukora. Nawe ubwo avuga ati abaza hano ngomba ko abakiriya banje ngomba kubafasha ku buryo mu byo ngomba gukora banitwararika kugira ngo ntafungirwa akabari. Ndiyemeza nanjye ubwanjye gukora ku buryo abantu bangana babirinda icyorezo cya covid. Nabonye bavuga bavuga ati iyo umuntu amaze gusinda batakikontrola nyine ubwo iyo responsibility nibayiha abo bantu banyiri tubari nawe amenya avuga ati kugira ngo nkore aka kabari niko kantunze, niwo mwuga wanjye, kugira ngo nkore ngewe ndafata byanze bikunze ingamba zose zituma abangana nta uva hano yanduye. Kuko ahenshi unasanga use abantu bahurira mu isoko, abantu bahurira mu isoko wivuga mu isoko. Mperutse kujya mu isoko kandi ngiye nyine by'amatsiko kugira ngo ndebe uko bimeze.
biteye isoni mu isoko, biteye isoni mu isoko, murakubitana umuntu akabakunyuraho gukubita no biteye isoni mu isoko, abantu bakoranaho bagira. Donc niba mu isoko mvuye mu isoko icyo gihe ni muri iki cyumweru, niba isoko rikora uko naribonye rikora, nibafungura abantu bose bakore, hanyuma abantu birinde, nibirinde utwo dupfukamunwa baratwambaye, ariko turi hano mu isoko. Umuntu akunyuraho rwose akagukoraho akagera gute, ntushobora no kwirinda ngo uvuge ngo baba we utankoraho. Aya gahunda ngo yo kwishyura ku telefone ntigikorwa ngo byaranapfuye, ntabwo ikorwa, ibirebye ntabwo ikorwa, n'amafaranga yazasharije. Nge ni covid gitangira navuze nti igitekerezo natanze, navuze nti ni byiza gushishikariza abantu gukoresha ikoranabuhanga mu kwishyura, ariko zasharije ziriho, donc ari amafaranga bagenda bakata abantu bayagabanye kugira ngo nibitera imbaraga bishishikariza abantu kubikora. Amafaranga batanga, uzi ko ushobora kohereza abantu 2 3 4 amafaranga, ugasanga amafaranga utanze nk'ibihumbi 10 gusa byo kohereza, no kugira ngo uwo muntu ashobora kuza gufata amafaranga no kuvuga ati ibi bintu ze kumbona ndimo mbihomberamo, ugasanga nyine ni ikibazo. Naho iby'isoko tubigarukeho, nibafungura 100% be gufungura 50%, kuko ntacyo bimaze no mu modoka baruzura, kuko n'ikibazo gihari nibya ndimo kuvuga. Tugomba kureba ubukungu bw'igihugu burimo burajyana ijya hehe, burimo buragana hehe, turimo turagenda dusubira inyuma. Niba turimo kugenda dusubira inyuma rero, nta kindi ntande turi bukure, turagomba kureka imirimo yari ihari igakora uko yari isanzwe 100%, ariko abantu bagakomeza gukangurirwa kumva ko bagomba kwirinda. Wambazaga ikibazo cy'ubushomeri, deja dufite ubushomeri bwaturutse kuri covid. Donc urumva abantu bakoraga mu tubari, erega nabo mu masoko, abo mu masoko urumva asigaye akora iminsi 15 kuri 30, mbe yakoraga iminsi 30 ubu akora 15, kandi ipatante ntabwo yigeze bavuga bati ntabwo bayiciyemo kabiri. Ipatante arayishyura yose uko yakabaye, na ya mafaranga y'umutekano, na ya mafaranga y'isuku, na ya mafaranga byose barabimuha nkuko babimuce, nkuko yakoraga akora iminsi 30. Ese ubwo ngubwo niba ubuyobozi bwacu bugomba kudufasha gutera imbere, bukora iyo mibare, bugatekereza bukavuga uti wa muntu turimo duca amafaranga, turamwemera kora iminsi 15, ariko tumuca amafaranga nkayo yacibwaga mu minsi 30. Ese baragira ngo umuntu amafaranga yakora, uvuga ko umuntu arimo arakorera mu gihombo, arakora yishyura ariko ntacyo yinjiza. Donc rero igihe kirageze cyuko batekereza ko niba ibyemezo abayobozi badufatira bajye babijyanisha nayo mafaranga barimo badukuramo. Njya nkunda kuvuga donc abantu barakamwe, donc barakamutse nta kintu barakuragwa, kuko niba umuntu akora iminsi 15 akagomba kwishyura nk'ibyo yishyuraga yakoze iminsi 30, ubwo se uri umuntu ugira ngo amafaranga arakora, uwo muntu urumva azashobora gukora igihe kingana icyo kiriho. Nuvuga bizageraho niho uri kugeraho ugasanga umuntu arakubwira ati ngewe ndafunze birarangiye. Twumvisha minsi yashize mu bice begera ku mupaka wa Kongo za Rusizi nahe barimo barimuka bakajya gukorera muri Kongo, barasanga nyine uburemere bw'ibyo basabwa bagomba gutanga by'imisoro, amafaranga y'isuku, mbese amafaranga anyuranye basabwa, bagasanga ni menshi ukurikije icyo binjiza. Kavuga turakora iminsi 15 tugasabwa gutanga iby'iminsi 30, ntabwo tubishoboye, bakimuka bakagenda. Kandi usibye n'ibyo n'ubushobozi bw'abantu burimo baragenda bugabanuka, kuko niba umuntu yarakoraga muri restaurant urumva ibyagombaga guhaha nuko yabaga yahembwe, uyu munsi ntabwo ahembwa, doko ntazajya guhaha. Niba umuntu yarakoraga muri hoteli uyu munsi ntabwo zikora, ni kuvuga ko uwo muntu ntazongera guhaha. Ni kuvuga n'abaguzi ubushobozi bwo guhaha bwaragabanutse mu bantu, abahaha baragabanutse. Ni ukuvuga rero ko n'abacuruzi nabo bafite icyo kibazo. Ibyo rero niba leta yafashe ibyemezo byo kwanga abantu bakore kuri 50%, ibyo narevuga ati ba bantu ntabwo turi bakoremo bwa bushobozi, kuko twabagabanyije ubushobozi bwo gukora, tugabanye twabasabwa nacyo tukigabanye. None bigenda none njye nkavuga nti dushyire ku munzani turebe covid turi kugira amahirwe iri kugenda igabanuka. Nibwo irimo igabanuka rero abantu nibongere iburyo gukora. Nabonye nibyo mu isoko baracyari kuri 50, nibongera abantu bakore 100%, hanyuma kugira ngo abantu bagire icyo binjiza n'igihugu kigira icyo gikuramo. Naho ubundi turakomeza gukina tujye ubwo rero ubushomeri bavugaga, niba tugifite ubushomeri, hari ubushomeri bwari busanzwe, hakiyongeraho ubushomeri bwa covid gatewe ngo n'umubare muke w'abantu 30% ngo abakora ahantu runaka. Usibye n'ibyo ngibyo navugaga kuri abo bafunze rwose bagafunga, urumva nyire kabari nta gikora, burya nabo barakazi kandi ntagakoramo wenyine, abafite na mucoma, abafite n'useriva, urumva bo bose akazi karahagaze, abarinzi abo bose abakora amazu, urumva bo bose karahagaze, ntabwo bagikora ntacyo bakinjiza. Ni ukuvuga ko ndibuka niba nabuka neza raporo ya Banki Mondiale yavugaga ko abantu babaye 550 bagiye mu bukene kubera mu mwaka umwe gusa
w'igihe cya covid. Ubu rero turimo turagenda tumaze kugera mu mwaka twasenge umwaka wa kabiri, ubwo urumva bizaba bimeze gute. Niyo mpamvu mvuga nti birakwiriye ko igihugu cyacu gitekereza, abayobozi b'igihugu cyacu batekereza bakavuga bati ntabwo turi bugume muri ibi, ntabwo biri bukunde, biragomba byanze bikunze ko duhindura kugira ngo turebe aho turamira igishobora cy'abantu bashobora kongera kuramira. Ahanini iyo tuvuze ku bushomeri tutatugaruka ku rubyiruko, urwo rubyiruko rwahuye n'ibyo bizazane, abenshi bakoraga muri utwo tubari bari bafitemo imirimo, wasangaga ari urubyiruko. Ese ni nk'iyo nama wabagira? Urubyiruko muri rusange rwari rufite ikibazo cy'akazi, ko bababwira bati mwihangire imirimo, bati twashyizeho BDF kugira ngo ujye ubaha inguzanyo, BDF itimuzane ingwate, bati turabatangira ingwate ya banza BDF hari batangira mu 2025 ukazana 2025. Ariko iyo mibare nabyo naganira n'urubyiruko kenshi basanga bidashoboka. Urubyiruko rakubwira ati ngiye kugira ngo nshobore kwiga, ndangize kwiga, iwacu baririye barimara, ndetse hari n'akarima bagombye kugurisha kugira ngo ndangize kwiga. Ntabwo umunsi ndijye kubabwira ngo mwongere mugurishe na ka karima katoya kasigaye, kandi ufite barumuna bawe inyuma nabo bagomba kwiga. Ngo impamvu uyu munsi abantu benshi babyeyi nta motivation navuga iki. Donc ibintu bibashishikaje, abo ndavuga cyane ababyeyi bakeneye umunsi ntabwo bashishikajwe no gushyira abana bo mu ishuri, kuko aravuga ati babiri bakuru nabashyize mu ishuri ndirya ndimara ko nenze ko bazarangiza kwiga bakabona amafaranga bakarihira barumuna babo, none rero ko bambere baraho ngaho ntacyo bamaze, ntacyo binjiza. Akavuga ati raka rimansi garanye nako guhinga kugira ngo batunge ntagire ikindi mumbaza. Ntabwo uzasubira mu byo kubwira wa muturage ngo naka karimo wari ufite kagurisha, ntabwo bikunze. Birasaba iki rero? Yari igitekerezo nigeze gutanga. Hari igitekerezo cyiza ubuyobozi bw'igihugu cyacu bwagize bwo kuvuga ngo bantu biga imyuga, ariko barangije baravuga ngo ndetse banabiza no mu gihe cyane covid bagiye bashyiragaho bije yo kuzamura ubukungu, bavuga ngo noneho ngo uzajya urangiza kwiga imyuga bazajya bamuha niba wijubaje baguha umwiko na nivo gutyo gutyo. Sanga ibyo bintu ntabwo bikora kuko barabikoze muri wawa ntibyakunda. Umuntu araza yasonza akagikubita ku isoko akarya uwo munsi, akavuga ati ngo amavuta y'umugabo arya namurayeho, donc akarya uwo munsi ejo ibiziko bizakurya. Ndavuga nti leta ikwiriye kugenda ikareba, twongeye tugaruke kuko izi nzego z'ubuyobozi dufite uhera kuri mwisibo mu mudugudu zishobora gufasha ntizibizo kurirwa bakontorora abaturage uko babayeho, ngo barebuzwe ninde wagiye kwa kanaka yamaze igihe kingana iki, ahubwo zibe n'inzego zo kudufasha guteza imbere, kuko bakavuga bati muri uyu mudugudu wacu dufitemo urubyiruko rungana gutya, ese urubyiruko rwize iki, rwakoze iki. Noneho bakagenda bafata imidugudu mu tugari bakagura akavuga ati niba urubyiruko dufitemo ari 20, bamwe bize amashanyarazi, abandi bize ibya comptabilité, abandi bize iki, tubafashe bashyireho akantu ka koperative bakorere hamwe, kuko biriya bihugu byateye imbere niko byagenze. Abantu ugasanga bafite entreprise nini ikora iby'amashanyarazi, ugasanga bafite entreprise yiga ibiryo byo guteza imbere bya ICT, kuko abantu bize ICT bagiye hamwe bagaterana inkunga bakagenda banungurana ibitekerezo n'ubumenyi, bagenda bagugura ko bakorera hamwe ariko banabona n'ibiraka. Donc noneho muri Remera tuvuge bakavuga bati dufite urubyiruko 20, bamwe bize amashanyarazi, abandi bize ICT, abandi bize comptability. Noneho dukore ku buryo urwo rubyiruko turufasha, rugereza biro tuzana inkunga ni urye cyameza 6. None tuvuge tuti bantu bo muri Remera ufite ikibazo cy'amashanyarazi, hari dufite urubyiruko rwiza amashanyarazi, mujya abariho muzajya mujya gukoresha, mugende babafashe. Hari abiza ba ICT nganda mukorera muri Remera, dufite urubyiruko hariya muruhe isoko, dufite hano abize kugira ndetse none n'abataranize, abatarafite umwuga bize, dufite bashaka kubakira hari bakavuga bati tubashyiramo amashini mujye mumesa. Abantu biremera mudafite abakozi wenda mwebwe babasiri bateri noneho bahaye gukora bya ICT n'amashanyarazi, nta mwanya mufite mujya kumeshesha hariya, bakakuramo nk'imashini 2-3 bakayishyirira ahantu mujye mumeshesha hariya, abo nabo bagira amafaranga binjiza. Urumva n'ukubundi ubukungu abantu baburema nuko baremo ubukungu n'abantu amafaranga yo wahawe muri ICT kubera ko leta yabashyiriye ahantu mugakora kandi kagisa abantu mwebwe muri Remera. Donc Remera ikiteza imbere gutyo igateza imbere rwa rubyiruko rwayo rutyo, kuko ahatuye service bazakenera bazazihabwa na rwa rubyiruko ubuyobozi bwa Remera bwafashije gutangira, bwahaye uburyo bwo gutangira. None mu gihe cy'amezi 6 mwebwe muzaba mwifashije mufite icyo mwinjije. None icyo ngicyo mwinjije rero ubwo muzatangira munatangira ya misoro, mitangiye mu murenge wa murenge y'amafaranga watangiye utangire uyigarura kuko mwatangiye gusora. Noneho kandi mwafashije n'abandi bandi bamesa bakabaterera ipasi. Donc nubwo buryo amafaranga dushobora kurema ubukungu muri twebwe kandi igihugu cyacu kikazamuka kivuga n'ibihugu bindi byazamutse nuko byagiye. Ntabwo ari ukureba ngo umuntu yirebe ku giti cye wenyine, umuntu yikubire usange
imodoka zitwara abagenzi zifitwe n'abantu bamwe ba sosiyete imwe. Ibyo bintu bigomba gucika. Nibafungura amasoko kuko ntabwo igihugu cyacu gishobora gutera imbere amasoko hari ibintu gifunze, hari ibintu bifunze, ntabwo dushobora gutera imbere. Nibafungura amarembo kandi urubyiruko leta irufashe kwibumbira hamwe no gushaka uburyo bagenda bagira ibyo bakora. Urakoze cyane. Nanone hari abaturage bo hasi, noneho rubanda rugufi, hari abakene kandi bigaragara ko batitabwaho cyane birenze nk'uko byakabaye. Ese nicyo bavuga kuri abo bantu bakennye, noneho babandi baba bari hasi, babandi baba ubona bahungabanye? VUP ntabwo bageraho se. VUP hari abigera, hari n'abitagera. Kubera iki tabageraho? Deko abo bantu bundi hari VUP ni Vision umurenge project, Vision 2020 umurenge project ntekereza, kandi ni projet ishyirwamo amafaranga menshi yakagombye gufasha abaturage. Nibyo navugaga nyine, niba umuyobozi w'umurenge avuga ati hano mfite abaturage bakennye bangana gutyo, agomba gusaba ya mafaranga ati ngiye munyereza amafaranga ya VUP angana gutyo, mfite abaturage bangana gutyo. Ariko uzi ikibazo niko benshi bayirira. Nabyise mu gitondo uyu munsi numva ku maradiyo n'itangazo ryatanzwe na RIB rivuga ukuntu abantu numvishije u Rwanda turimo turajya habi, ko turimo dukora, nanjye kukivuga igihugu cy'abaturanyi, abantu bakora amaliste bakavuga ati ngiye nkoresha abakozi 1000 kandi akoresha abakozi nka 500, andi 500 akaba nyine ari abantu babaringa batabaho, wakabikora gusa kugira ngo yirira amafaranga yinjiza. Kuba mu Rwanda twageze kuri iyo leva, ndagira nkubwire ko biteye isoni, ni ikibazo gikomeye kuba twageza aho umuntu avuga ati uhawe amafaranga yo kugira ngo ubakishe amashuri, aho kubakisha amashuri usuvuga uti mbo ubu ngubu aha ngaha ngiye gukiriramo ndakuramo rava nka zingaye, ugahita uvuga uti amazu nkuremo iki, ntabwo nshobora kubaka inzu ngo irangire ntakuyemo iyanjye, ugatinyuka ugakora amaliste y'abakozi bahembwa batabaho biteye isoni. Icyo kintu waruvuze, hari n'igihe usanga hari igihe leta ifata amafaranga ikayashyira mu mazu yenda bakaba bagiye kubakira abantu, mu gihe runaka ugasanga ya mazu yaguye. Ese ni ubushobozi bw'abubaka? Ni ikibazo. Urabona baravuga ngo imidugudu ngo igezweho iki, hanyuma umuntu agatura mu nzu ugasanga amaze imyaka 5 ya nzu irava, ibintu nko byatangiye kumanuka. Ntabwo dushobora gutera imbere tutubaka n'ibintu bikomeye. Reka mbwire bihugu by'Iburayi uko ari ahantu ugenda ugasanga umuntu akakubwira ati inzu nayivukiyemo, ndetse ntabwo nayivukiyemo na data yayivukiyemo, arasaza, maze gusaza none nanjye naje nyituramo nyirimo, ugasanga inzira aho ngaho. Kubera iki? Bakora ikintu gikomeye. Donc ntabwo akora ikintu cyitwa inyungu rusange, ni ikintu bashyira imbere. Twebwe rero mu gihugu cyacu tucyafite abantu inyungu zabo nibo, inyungu zabo bwite. Dufite abayobozi benshi bashyira imbere inyungu zabo bwite kurusha inyungu rusange z'igihugu. Inyungu rusange z'igihugu ni ukuvuga inyungu z'abaturage bagize igihugu, kuko niba bubatse ikintu ugomba kubaka ikintu gikomeye. Niba ugiye kubakira abantu b'imidugudu, tuvuge hari abantu b'abacikacumu bubakiwe amazu bakabafasha, uyu munsi barareba bakavuga yamaze renda kutugwaho, ukambwira ukuntu nyuma y'imyaka 20 gusa bubaka inzu ikabiraguye. Ariko hari abantu bakubwira bati iyi nzu imaze imyaka 100, kuki tutubaka ibintu bikomeye? Ariko tujye tumenya uko twubatse amazu yoroshye, tujye tumenya ko n'ibyo bindi byose twubatse ari uko byoroshye. Twubake ku musenyi, tureke kubakira ku musenyi, ntawe duhima. U Rwanda ni urwacu, ni twubake ku musingi ukomeye. Tuvuye aho ngaho reka tujye ku kintu cyatangiye kuvugwa n'abaturage benshi, batangiye no kwitotombera ku kintu kijyanye n'izamuka ry'ibiciro ku isoko. Izamuka ry'ibiciro ku isoko natangiye kuryumva mu minsi yashize. Umuntu anyorereje message arambwira turabizi, ati tujya guhagarika gukora imigati n'ambandazi, ati kubera ko ifarini n'amavuta byazamutse. Ntabwo ari ifarini n'amavuta gusa byazamutse, ibintu byose u Rwanda rukura hanze byazamuye ibiciro ku buryo burengeje. Ni ikibazo rero gikomeye cyo kijyanye n'ubukungu. Se dufite amafaranga ahagije yo kuba twatumiza ibintu hanze, ifaranga ryacu rihagaze gute ugereranyije n'idolari? Donc ni ikibazo cy'ubukungu. Nabyo ni byane navugaga bwa bukungu bwacu nyine buri kugenda busubira inyuma. Igihe kigeze cyo abayobozi bavuga bati turagomba kugira icyo turamura, nahundi turimo kugenda tujya habi. Donc rero ibyo bibazo ibiciro ko bizamuka ku isoko nubundi ni leta ireba, kuko leta abayobozi b'igihugu baba bagomba kureberera abaturage. Niyo mpamvu bari hariya nuko abaturage bakavuga bati hano byacitse,
donc gukora icyorezo cya covid ibintu byagiye bisubira inyuma none ifaranga ryacu rimwe ratagaciro ugeranyije n'idolari ese dufite amafaranga ahagije ntabwo tuyafite turaza kubigenza gute abantu bakavuga bati hari ibintu tugomba gusubiza ku murongo kugira ngo dushobore kuzamura ubukungu kugira ngo umuturage wacu ashobore gukomeza kubaho kuko niba umuturage atari buze kubona irindazi ryo kurya reka ryo tuvuga ko niryo benshi baguraga ryaguraga 100 ryageze ku 150 wenda ejo bageze kuri 200 niryo umuturage umwana ufite ubushobozi buke yahaga umwana akabwira ati pfunye kujya ku ishuri nese umwana azajya ku ishuri none ntarya rindazi naryo atanarijyanye umwana aziga gute donc ibyo byose ni ingaruka zigenda zigaruka bitangira hari ariko wajya kureba ugasanga bifite ingaruka nini kuri benshi biragera kuri benshi niyo mpamvu leta ikigoye gukora uyu munsi ni ugushaka uburyo ibyo biciro bidakomeza kuzamuka kugira ngo abantu bashobore gukomeza kujya ku isoko cyane ko ubushobozi bwo guhaha nta buhari. Ababishinzwe basobanuye ngo ingano ngo mu bubiko ngo zatangiye kuba nkeya ngo abahinzi nabo ngo bari guhinga ari bakeya abahinzi bagiye he icyo kibazo nabo bari guhinga 30% ze reka nkubwire hari ikintu dukunze kugira hano cya siyasa donc ibibazo bihari ntidutinyuke kwira cyangwa tukazana siyasa nyine zo kutavuga ukuri uko biri ariko hari ikibazo kijyanye ntekereza n'amafaranga agenda aba makeya mu gihugu ahubwo ikibazo tukwibaza nk'abaturage tuyoborwa tushaka kubaza abayobozi bacu iyo myenda mwafashe mwayishyize he kuko yagombye kuba iyo myenda yafashwe yarashowe mu mishinga rwa rubyiruko rukabona akazi kakabyara amafaranga y'amafaranga bagasorera igihugu kikabona naho gikura amafaranga yo kwishyura ya myenda none se ko batugwijeho imyenda tukaba tudafite n'ibyo turimo dukora izishyurwa gute none ikibazo gikomeye abaturage urumva ko bari kwibaza ibyo bintu birarangira gute biragenda bite ariko hari n'ikindi kintu cyo kuvuga ngo abantu bahinga igihingwa kimwe kuri wowe ku giti cyawe nka madamu ubibona ute igihingwa kimwe ahantu ugasanga umusozi wose wahinze ibigori iyo politike ni politike sinibuka neza umwaka yaziyemo nyaje ariko nkiri hanze politike yo kuvuga ngo abantu bahinga igihingwa kimwe ni reforme agraire nko mu gifaransa bivuga donc yo guhindura politike ijyanye n'ubuhinzi iyo politike mu gihugu cyacu gitoya gutya umuturage dufite 85% batunzwe n'ubuhinzi umuturage agomba guhinga arya ari uko yahinze ntabwo ushobora kuza ngo ukore iyo reforme gutyo gusa ngo bikunde kuko umuturage wawe atunzwe no guhinga ibishyimbo n'ibijumba n'imyumbati n'amasaka ibyo byose kugira ngo zabone nyine ibyo twitaga kera ibihinga ngandurarugo none ibyo bihinga ngandurarugo bikamutunga bigatuma atarwara bwacyo uko umunsi dufite abana 30% bafite ikibazo cy'ubugwingire kubera imirire mibi iyo mirire mibi turuka kukizi n'impinga ibishyimbo nako nimpinga ibigori gusa wamara kubihinga bakubwira ati ibigori byawe nta soko bifite kwera nta soko bifite nta soko rifite kwa ko tutaribonye hashira iminsi bakubwira ngo harimo ngo kwari dusimba twasanzemo tubamo ngo dutuma ngo badashobora kubigurisha nta kintu bishobora kumara bya bigori bikabibaye impfabusa kandi wowe wabihinze uzi yuko uzagira kuba kubwiye kuko leta yakubwiye muhinga ibigori nimurangiza muzabigurisha nimara kubigurisha muzabona amafaranga no kuvuga ati nibona amafaranga kuko handi bakora ibyo bintu d'abord n'ibihugu binini tuvuge nka Brazil niyo yakoze reforme agraire gutyo nayo mu gihe gitoya ariko yabikoze cyambere bari bafite ubutaka bunini cyane ku buryo umuturage ashaka kuvuga ati ndaba mpinga hariya amahembe mbangisha guhinga ibintunga ikindi bari bafite ubundi bukungu Brazil ifite ubundi bukungu bundi ishobora gukuramo amafaranga ku buryo leta ishobora gufasha aba baturage bayo mu gihe ya myaka itageze ikibamarira ariko twebwe u Rwanda na leta ubwayirakennye nuko ntaho ikura ntabwo rero wabwira abaturage bawe ngo bahinga ikintu kimwe udafite isoko utazifite n'uburyo uzabatunga donc mpamvu umunsi dufite kandi ikintu kibazo ingaruka zabyo nyine nabo bana mvuga kuko nta bihinga ngandura rugo abantu bagihinga mu rundi umuntu abaga afite ibyo biryo byose n'imboga n'iki aravuga ngo byari twaze tuvuga kare ngo abayobozi bakavuga ngo ni imyumvire mike ntabwo bazi guteka ibyo ariko kera najyaga njya kwa nyogokuru nubwo nabaye mu mujyi ariko nibura najyaga njya kwa nyogokuru mu giturage ntabwo abantu baho abarwaga bari bakeya ariko yabaga azi ko ateka ibishyimbo akabazi ko agomba gushyiramo imbogeri agaha n'ikijumba umwana akarya nta mwana warwaraga bwaki akaba akomeye akarya igitoki akabazi ko utuntu twose agomba gushyiramo imboga agomba gushyiramo ibishyimbo utwo tuntu donc bigafasha umuntu none ubu ngubu bararya y'amazi y'ibishyimbo harya bitango kiniki salisa
sarasa namba 2 nayo bakarya iyo sarasa bakarya ibyo bishyimbo hanyuma na kawunga nta kindi kintu kirimo cyangwa agafata utunyanya agakoroga mu mazi n'ubugari bakabira ibyo ngibyo barya bakarya nabwo rimwe ku munsi mbese ubwo umwana azabuzwa n'iki kugwingira kandi ingaruka zo kugwingira kw'abana nuko ubushakashatsi bwagaragaje ko uko wagwingiye kubera imirire mibi mu mutwe ntabwo bikora neza imitekerereze ntikora neza reba rero u Rwanda rwo muri iyo myaka abo bantu ruzaba rufite bazaba bameze bati ni ikibazo gikomeye ni ukuvuga ko icyo ni ikintu abayobozi bagombye kurwanya ndabizi ko bivuga buri gihe na za gahunda kenshi ziba zihari mu mpapuro turazigira nziza ariko tujye kureba nabazi kubisobanura barahari ariko tujye kureba ese ikibazo cyo kugira ngo tugire abana bafite imirire mibi cyaturutse hehe cyaturutse ko abaturage batagihinga ibihingwa ngandurarugo nitubareke banze bahinga ibihingwa ngandurarugo noneho bavuge bati ahangaha bariho hahingwa ibigori ariko tuvuga tuti wa muturage wacu utunzwe no guhinga tuzi neza ko ahantu afite ahingamo ibihingwa ngandurarugo bituma ashobora gutunga umuryango we akarwanya imirire mibi mu rugo rwe kuko numubwire ngo hingira isoko kandi adashobora nawe kwihaza atihaza mu buryo ngo igisoko ntabwo bishoboka ari n'ikindi twavuga nko kuri made in Rwanda made in Rwanda ubona iza yarageze aho igomba kujya cyangwa cyari urugendo rurerure made in Rwanda ahubwo gikorwa mu Rwanda se ni ikihe twahawe gahunda ya made in Rwanda niko hari ibintu bya made in Rwanda ni bike dufite cyakora abatayeri bakora imyenda ihenze cyane umuturage wo hasi atapfa kwigurira c'est ça donc umuturage usanzwe atashobora kwigurira inkweto mu abajene bamuvuga mu turaruko tusinana rwambara byaruswa nuko nakomeza kwishakira uruko mwisake ni imyenda yayindi bakora umesa bugacyaya yacuyutse utashobora kumenya ibara ryayo nuko made in Rwanda turacyari kuri cereka ntabwo ari kuyivuga gusa birasaba gushyiramo imbaraga kandi noneho made in Rwanda tugakora ibyacu kuko niba tuvuze dufite ibintu dushobora gukora dushobora kuvuga tuti duhinge imbuto dukoremo ikintu runaka amaji noneho bizwa amaji hano mu karere rwose tujye tu Rwanda amaji rukora amaji n'u Rwambere u Rwanda rumenyekane nko kuba rukora amaji donc ikibazo dusamira byinshi tugasarura bikeya nk'isuri donc dushaka gukora muri byose ngo bya made in Rwanda kandi nabyo byinshi twanakopeye hirya no hino nta cyacu cya kamere donc ugasanga donc dushaka ikintu kijyanye n'ubushobozi bwacu ariko noneho tugishyire ku isoko rya kindi ku buryo tugenda isoko ryacu tukarifata rikaba ryacu tuvuge dushyize imbaraga ahangaha tuva kuri ibyo ngibyo reka noneho tunyaruke gatoya tugiye kuri CHOGM yasubitswe kabiri inshuro ebyiri zikurikiranya mu Rwanda kuba yari kuzabera mu Rwanda ku giti cyawe ubona iyi CHOGM kuba isubitswe hari icyo abanyarwanda babihombeyemo iyi turahombye kuko CHOGM buriya hari inyungu igihugu cyose cyakira inama nk'iriya kiba kibifitemo inyungu urabona CHOGM igizwe n'ibihugu 54 n'u Rwanda rurimo hateganywaga ko hashobora kuza hagati y'abantu 8,000 n'ibihumbi 10 urya hagati y'abantu 8,000 n'ibihumbi 10 baje mu gihugu cyawe bari bucumbike bari bukonsome ntabwo bavuga ngo ntacyo uri bukoremo donc no kuvuga ko ku kibazo cy'ubukungu harimo igihombo ejo numvaga abantu bavuga nk'umuntu avuga ati ngere narashoye amafaranga menshi mu mahoteli nashoye 500 ngense ntabwo bahombye kuko iyo nama izaba iki cyorezo cya covid nikibaho ariko urumva amafaranga washoye ako kanya uteganya uti nzayagaruza mu kwezi kumwe mu mezi abiri ari imbere none bikaba bihagaze utazi igihe bizaberera bizanagarukira umva harimo igihombo kuko amafaranga yo kuyakoresha mu bindi akaba kubyarira inyungu none wundi ukazakoresha ikindi gihe donc urumva harimo ku bukungu navuga ko hari igihombo hari abantu bahombye kandi hari abantu bavuga ngo nta gihombo kirimo ariko hari abantu bari kuzagemuramo imboga bari kuzagemuramo ibyari kuzatekwa ari bafite isoko n'abari kuzakoramo n'iki urumva cyane muri iki gihe cy'ubushomeri dufite ntekereza ko hari byinshi nibura hari dukeya twaye kuzasiga nibura abantu babonye bagize icyo bakuramo donc urumva n'igihombo ku bukungu icya kabiri igihugu cyacu kirushaho kumenyekana
ariko uzi ko hari abantu uvugana nabo bakakubwira ati u Rwanda ruri hehe se Afrika DC ugasanga baza Afrika DC ugasanga bazi Misiri ariko u Rwanda ukumva nyine kugira ngo uzababwire u Rwanda ugasanga turagahugu gatoki donc muri ibyo bihugu nko nagize umwanya wo kuvugana na bamwe bagomba kuzaza muri izo nama tubiganiraho mbabwira nti iyo nama mujye kuzamo ifite mu gihugu cyacu n'ikiza murakaza neza mu gihugu cyacu ariko ari ibibazo muzasangamo dufite ibibazo ntabwo twubahiriza uko bikurije na kwijana amahame agize umuryango muzadufashe nk'abanyarwanda kugira ngo nibura tuzavuge tuti hari amahame hari ibyo twakuyemo uwo muryango aricyo tumariye nk'abaturage hari icyo wadusigiye umuryango kuwubamo hari icyo bitumariye nk'abanyarwanda icyo twifuza abanyarwanda rero uwo muryango watumarira nuko mudufasha yuko amahame mugenderaho ya demokarasi kubaka igihugu gendera ku mategeko kubaza uburenganzira bwa muntu n'ibindi bya bindi by'imiyoborere myiza twavugaga ibyo byose bigerwaho ku buryo twubaka igihugu nyine cyiza tukavuga tuti kwa muri Commonwealth hari icyo bitumariye kubera yuko nyine byadufashije kubaka u Rwanda rufite inkingi rwubake ku nkingi za demokarasi ubwo rero ibyo nibyo nagenganira n'abantu baho urumva nabyo n'igihombo kuko nyine twagomba kubiganira bakaba bataraje ngo tubiganire imbona nkubone ariko nyine igihe kizagera baze tubiganireho nta kibazo